karacyari agasugi subize se soni so ubundi kurarana nawe urumva ari ibintu byahatari bikomeye icyo wenda aturiste karacyari agasugi subize se soni Shoboka byose nyine ntabwo yandangira akazi kari n'iteka ndamuzeye. Urusha neza ko ntikinumbishije. Inde, yewe. Ngiye mbonye. Urana sari ibintu. Oya, bro. Naramuhamagaye ntabwo nageze pe. Nanjye ntabwo ejo kuhereje ubundi. Ndamuhamagara telefone yicamo. Wowe tugiye kuguhuza n'iki diaspora. Urikumva? Ni ibintu biri simple man. Urikumva? Muraryamana ijoro rimwe. Ako se, usanzwe useka neza cyangwa nuko ubonye umukobwa ari nkanjye ukahita utangira guseka gutyo neza. Jewe uranateye riboga. Mama mbere mwari muri hano se? Uzamubaza igihe kingana gutanga? Ndabona imyenda y'akazi bisa. Ndanganye kuko none ari nyinshi. Tungahe gusa ngo kuntera umwanda muzi. Mufasha se? Kabyihorera so wamfasha utuntu twonyine ahubwo ushaka ikindi kintu gukora aho ngaho mu nzu. Narinde guteka ariko ntabwo byari byashyirashya nka mutanya ahubwo mufitiye Suzi ko se nari maze iminsi nshaka akazi nakabona i Kigali hari inshuti yanjye yakandangiye Iyo nshuti yakurangiye akazi Kigali ni ni Ange sinzi ariko uramuzi Ange wa mushuti wawe hano yagiye i Kigali burya yagiye i Kigali hamaze igihe yarasirimutse cyane niba yakurangiye akazi ya mwana se Ange ko ndabona amwizeye mu myitwarire ariko muheruka afite imico myiza Ange n'akana keza oya abahebukira ku buzima nabonye asa n'uwahindutse yakurangiye akazi ki ntabwo namuvugisha neza ariko ngo numva akazi ariko ibishoboka byose nyine ntabwo yandangira akazi kari n'iteka ndamuzeye Ange ushidikanyaho uramuka ugiye iyo niba ari we bakurangiye akazi ko ubyirinde gukurikirana uragenda ukora akazi akurangiye uranyumva witwararike i Kigali hari abasore n'imico mibi ntuzagiye kujya mu mico mibi uranyumva sinzohereza umwana umwe ngo uzane babiri oya urabizi nditonda ntabwo nzagenda mu bintu by'abasore witonda ariko iyo umuntu ageze kure reba Ange waramubonye ubwawe mukuru wabonye ukuntu yitukuje yabaye none nugenda ukamera kuri ubu uzangarukira hano njyewe ntabwo nzamera nk'Ange Ange afite ubusirimu bwinshi kuva kera ubwo rero niyo ujya mu kazi uzagire ikijyanye ntabwo gusezeranya kuba umukene ahubwo barumuna bawe niwe uzabareberera sibyo mwana wawe gahunda yari niyo gukora cyane uzakore cyane icyo bigeze nanjye ugereza sibyo ndagukunda sinshaka kuzampfira ubusa oya ntabwo nzagutwira ubusabe nzaguhisha no mu bandi babyeyi nta kibazo ariko ubwo n'ako kazi nkeneye kukamenya uze kumubaza neza akazi arimo kurangira umenye ngo ugiye gukora iki nta kibazo ndi mu mugabo ndaza kukubwira reba ibyo uko bimeze turebe ko twanarya amasaha yagiye biragerereje harabura n'iminota itanu kabisa hanyuma ibyo mba wabyogeje mba nazindutse nabyogeje cyane nuko nibigana kuburaho yo kubiti byawe ukabona ndebera abakobwa dusigaye biriya bintu bakubura ukarunda hariya kuri kaviyo nanjye kuzana agafuka ariko reka njya kubiyora ariko kwirirwa ubwo rero ugiye kugira i Kigali ugende urarika inzara urarika iki ugaruka utagikora cyangwa utwana two nzagutezaho pe uzaguteza wibagirwa aho uturutse nta kibazo niba ari byo bizagushimisha
Kida chama. Halo? Ni Kida. Aiga sambwe ngo magara ku gipangu kiriho amabuye. Soneho. Sawa. Amakuru. Ndi gushaka abamabuja bo mu hano anje. Abo mabuja uje kumara iki wowe se kugugu hano kuko wabo. Uturutse mu cyaro ariko. Nurutse mu cyaro yo zafu. Yabaga hose kwiza ukuri. Amakuru ya Rudoviko se. Rudoviko na Sisiri iwacu. Nasize bagufungiye kwiba inkoko. Amakuru yafite. Akase wabimenye muri subu duturuka hamwe. Turanye n'abandamajya abantu nk'abo ngabo. Atu ndamajya ndamuzi. Ndumva ndamajya muzi. Nasize kumara iki nyina. Nje kureba. Akase usanga useka neza cyane uko ubonye ikoka ari nkanjye ukahita utangira guseka gutyo neza. Rero uranateye ibibazo. Nawe wabibonye. Ubu rero reka mubwize ukuri. Ungewe ureba ndakuze n'imodoka. Afite imodoka se cyangwa kuri iki gipangu. Impamvu utari kuyibona hano nuko nyine nayiguze n'amapine ifite. Ubu ndimo gushaka y'amapine. Ngo waguze itobotobo. Oya, ndashaka amapine. Ariko nizere yuko none se ushaka kuba mabuja banje. Nshaka anje. Anje. Uramuzi se? Muzi cyane. Ntabwo mumbwira. Ntabwo nakwinese katabimbwira urumva ko byakunda. Nawe wambonera niba ari uko wabonye ko ndumije ariko naje meze nk'akanyamugi urabona ko nakubisemo akajipo keza. Cyakora reka mubwize ukuri. Niba banakuzanye cyane uze cya Korodida cyari cyaranyaze. Ariko wakubera ko kuzajya uteka sibyo? Ntabwo nje guteka reka. Nje gukora akazi imbanza bakomuje. Wowe ubuse warize? Ndeba kuno narize. Ibiro byo mu gikoni. Mfite na masters. Ubwo niba ari ibiro byo mu gikoni bitsoke. Ujye reka bamabuja noneho baze bo sibyo? Nibyo tatwa. Gabanya bari wowe kuko bw'abagano menshi. Akose kiri we kujusa gutyo. Urabona nambaye neza. Usurasute. Ubu wambaye neza. Mabuja. Kirita. Hakuze nk'akajipo magazo makumyabiri mu mahuramo utuntu. Ako ugabanya amagambo. Oya nese kujusa gutyo. Sinakubwiye ngo uzambaye neza. Nikuno naje nambaye neza. Uyu mukozi wo mu rugo we nta kibazo kugira. Ntago ari umukozi wo mu rugo ariko uyu ni inshuti yanjye. Ni cyanjye yo mu cyaro kwivuka. Bakancuhuje. Ntabwo yancuhuje. Murugo bameze neza. Bameze neza barashima abantu bose. Ako nyine ntabwo uzambaye. Ndani kuri. Mwakoze cyane. Ako reka nigendere. Ako gakwe. Natangiye. Icyo wigira n'ubundi umukozi wo mu rugo se. Mwaramutse mwungo. Kuri gukura wenyine se kirida yaza akagufasha. Basaraheruka. Kirida ramuheruka. Ntabwo tukivugana muri iyi minsi telefone ye sinzi ikibazo. Ese ubundi telefone yabaye iki? Yagiye i Kigali ryari? Ejo bundi gusa ejo ngira ngo Ko atambwiza. menshi zaranga Telefone basi yabaye iki? Ndamuhamagara fone ntica. Yaranze. nanjye naragerageje kuva yagenda sindamuhamagara. Uzi ko atigeze anambwira cyangwa gusa we n'amayinite basi ambwire. Menye n'ahantu agiye, menye n'ibintu agiye. Shana turi kubona kaya kana
bizarya se bene wabo waranakazanye wenda mbese ko nabuze n'uwo nasoma akumani cya gisaza cyo kiri kutugora noneho kasharanyije mbese ndakurakana ko mu cyaro ndi bumuzanire nkabona ko nabona amahoro akumani ibintu mbona ejo ejo nzajya i Nyakariro akibintu mbona biza Tuyemko. se boss Bimeze bite? neza Umwana wazanye ameze neza? ameze neza nyine ni ukureba ariko ameze neza ndakizeye karacyari agasugi subize se soni ese uzise waragasusuye ku buryo usugi bwa ibyo muzajya muganira kuri gate movement ngashobora ko muzama atari kubyumva kuko ntabwo ushaka kwagira undi muntu byumva murumva weho bigeze we nta kantu uraba umwana amaze kumubuka ngo rege hari Nyakariro nzajya umunsi ejo nzaza muzanye kandi umwana umeze neza ndabizi ko nzagushimisha urabukinga njyewe abagomba kumpa akazi bamereye nabi ndi gufata umwanya ndi guta igihe cy'ubusa hejuru yawe utarabona undi mwana bose ntabwo turi gutigira wowe bwira abantu ni ukuvuga ngo ibyo ntabwo ari ikintu ugenda ugakora guhari niba ushaka kumuzanira agira imeze neza muzana umwana ufite imeze neza they have to wait ndashaka mugire vuba vuba buri mwana miliyoni 10 urumva vuba vuba bakaza tugakina byiri faranga ntabwo ngenda ko nanjye gufata igihe cy'ubusa iki gihe ni kinini arabo mwabyaye se Ejo watubwiye mu cyaki kire umwana w'isugi cyaki diaspora umwana w'isugi umwana ukiri muzima umwana utanakorwa n'umuntu bagwereza miliyoni 10 zanyuze mu kunyezi yose boss ngo none afite amadolari naho ugire kwa amafaranga boss ngo cyaki diaspora cyaki cyumva cyane byagenda hanyuma se njyewe ntabwo ngomba kunguka cyangwa mwebwe ntabwo mugomba guhera of course we bavuga none mukamwe rego umenye ko risike zizamo z'ibindi bintu ari njyewe kubikurikirana mwebwe muri ahandi hantu mwagiye njyewe ugaragara ntabwo tugomba kunguka amafaranga rero twakora akazi gakomeye okay mugere vuba ndashaka edere urenze uzane nka babiri urumva kugira ngo dire zihute tubona amafaranga ikibazo si amafaranga okay ninza n'abana babiri cyangwa azana tubazana icyari ubwo nagomba kumukora komisiyo uje ese umuzamu bose urabizi yana kiyowe rugo uyu muzamu aje akingure ye kureba ko kana kandi ako umukobwa we nabwiye ko ata nabona hageze ariko washize twagenda ndayisanya uyu ariko se niho ngo turebere hano nizere ko nanjye muba mwakoze ibintu by'ubusirimu ntabwo mpaka ngo abantu bajya gucisha nese urabiyobera ejo bundi nabonye imyenda wazanye iriya myenda n'umudisi ubisara ubita se tureba uko ari benshi hano akurinda mwize nta kibazo Nese naramuhamagaye ntabwo nageze pe. nanjye ntabwo ejo kubera ejo bundi ndamuhamagara telefone yicamo noneho umuntu wamurangiye akazi yarangiye ubwo wa mwana witwa Anje umwe nigeze kuza gusanga ngabo atuye hano inyuma ubusa w'ikiyobe ufite imibiri mu nyeho aya niyo muntu ramwize niyo wamurangiye akazi niyo wamurangiye akazi ko gukora iki ntabwo mbizi sindabimenye oya never ntabwo ibyo nta ndwara nabyemera ko uzi uriya mukubwiza ibintu akorera i Kigali uzi abana ajyana i Kigali zibabaho nanjye nasigaye numva umutima unjya ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka uriya mukobwa ari wamuhamagaye pe niyo wamuhamagaye rero oya ibintu bigomba guhinduka mbabarira umbwize ukuri amaze iminsi ingahe yagiye ejo bundi umusibe ejo uzi n'ikindi mbabarira ngende ibindi nzakubwira amakuru nyuma ntacyo genda ubwo unkurikirane umenye ko umwana wanjye ari amahoro mama ntabwo ari amahoro amasa nyine ngaho genda gusa reka patirane gusa mbabara bazi ninguhamagara uzahita byihuse ase ihano yabaga ndayibuka ukaneza ugera ndebe umwana wanjye uzi hari umusore baturanye kubera ko urabizi ko ntabwo nkunda kujya i Kigali cyane hari umusore nigeze kujya gusura nyine baranaturanye ndahaza aho nabo ngiye kujyayo mama mbabarira reka ndwane nabyo hakiri kare sibyo ndwana nabyo nanjye reka nkomeze nkurure uraza kumbwira mama mwari muri hano se zamumaze igihe kingana gutya je nibwo nyiza nibwo nyiza pe byari birimo bisoje nabisoje pe byose nabirangije ahubwo se mwari muri hano gakurusha neza ko nta kintu wumvishije inde yewe uyengeye mbonye
shakireka niba wenda ni inkoko numvaga hano hanze oya nako nta nkoko ziba i Kigali Wenda bibwira boss. Ariko gakwezi. Sigaye wumviriza ndabibwira boss. mwumviriza Urisha abana neza ko ikintu mbishe. njye nari kwikorera imirimo hariya mu gipangu sibwo nyiza aha ngaha se kwezi na Kuri ngiye cyano gihugu cyari ugategereza ngo kumana. ndasanga ibintu bari gukora utabisoje turabona bitarangiye pe ahubwo se mwari muri hano hafi se cyangwa ariko ibyo birakureba aho twari turi se wamuga nanjye ndiyiguruza nicyo kibazo kinga gate twigendera kano gakobwa mukunda kuzana ariko ni keza pe nkubwise ukuri ako agiye ugabanya amagambo harya sorry Zara yatwumvisha byari turangiriye. akuye umwana akunda amafundorere urabona se ari ibintu Oya wari bro. Uzane kakane turebe sare. Anje sinambaye neza. Nako ngako. No way. Akazi barakamaze cyangwa. Ukaza kuba kigiye hejuru. Nagenda ase igize hejuru ariko nawe Oya ahubwo ni kagufiya. uragenda wambara inde turebe ese wagiye Nambara inde. genda wambare Ibyo bintu wambaye bikaba ari. jya guhindura turebe Umuntu ko yakubwiye ngo ushaka ibintu biri sexy biriya ni ibicuha. Uramwene na biri sexy. Uriya mwana ari mu kazi. urataguyemo Bwira abanguke aza yambaye imyenda myiza migufi ishobora gukurwa umuntu. Sinisibe ariko mbanyiri cyangwa none tugiye ku musozi gusengera abaturage hano. Kugeze yambaye Oya nabihindure nanjye biriya ntabwo nabikunze. Ako karakara ni sawa boss. Noneho gafite agakara kari naturel. se kuri gutinda Cyari ntabwo ndeba n'agasu. iby'agakandariba imyenda yambaye. Niki kirakuru umuntu. Kubijyanye n'imyenda rero ujya uvugisha umu designer wawe wajya ngo nawe ntabwo. Diga. Mwamwicanye se mubwe muhorana. ako nayo ntabikubwiye nase yakanzu nayo nakwetse iri he Kabaza ko umuntu we namuhaye sample ariko umuntu amuhereza noneho yashana. iyo yambara nakimbere kari kugaragara kari kagufiya cyane Ndisajya nese ndabirakureba kandi twe nyine tumenya twenda tubonerana twenda tugaragaza n'imiterere. Uramwana abonye adafite agakara keza ko mutarambaye ubundi small size. Twebwe biriya twarabirenze igihe turimo cyo gukorera amafaranga. Kari gutinda ari kuntindira ngewe. bakajye kureba ibyo ari kwambara Ari kuntindira ariko amafaranga. umva uzamwambitse imyenda Ushaka umuntu wambaye gutya. Kandebe? Umuntu wambaye gutya. Niyo murazana abantu babo. Kandebe? Bajyaho n'abanyamasengesho. akane namubwiye kuzana akazi ubwiza Wambaye gutya. Ya, nanjye niyo namubwiye. Niyo murazana n'umuntu. Hano bagiye gukora. Ntabwo babona ukuntu nawe nambaye yitangira akazi. umva byageze ntimubibwiye ngo aya mafaranga ntabwo turenze ntubibwiye ko bayasubizayo reka reka ibyo byo ntabwo ndi bubyumva Aho kugira ngo yasubizeyo hapfa umuntu. Umva amasaha arimo aragenda. Kuki batari? reba ukuntu yambaye neza noneho mwongeye kunshinze Wow. Sureba? ndebe Sureba? Neza. Yeah. sinabona ari that's kimwe it. neza Icyo wenda aturiste ni ya. turayiriye noneho turayiriye Gira gutya. Yes. sorry se ko tuyariye Gira si usa byo nk'unyegeye. turayiriye ako se noneho turayiriye se turayiriye Ese ako kazi kameze gate gasaba kwambara kuno? Asa ntabwo wategereza ku kazi ukabona ugezeyo. Rega mfite Uri amatsiko. gukorera miliyoni imwe Wambaye y'amanyarwanda. kambeni. Kugira ngo amafaranga ukabonera byoroshye. umva nkubwire ukuntu akazi gateye wowe tugiye kuguhuza n'iki diaspora uri kumva muraryama ni ibintu biri simple man uri kumva muraryamana ijoro rimwe uri kumva ubundi aguhe miliyoni y'amanyarwanda Ni ukuvuga ko wamamagaye mu rugo ngo ngenze ako wakitonze ngasoza tonde nsoze Hari akazi. ariko urumva we ndimo ndaguhindurira ubuzima ndimo ndagukorera neza ngo nagukuye iwanyu miliyoni uri kuyumvaho uri kuyumva Ndi kuyumva ni menshi ariko iki umva nkubwire Sinkunda umuntu ndakazi. Sinkunda umuntu njagaraza mu bwonko. Wavuye mu cyaro uzi kujya gukora ujya kujya mu mujyi wa Kigali ugatoragura miliyoni y'amanyarwanda. Uzi imyaka byagusaba kugira ngo ukorere miliyoni. Nkakakanye ntuteshe umutwe.
sinkunda abandi banjye akazi niko usanzwe ukora asibyo birakureba wakumvise ibyo ngubwira ugakora ibyo ngusaba ukabona amafaranga ubaho wirwa ya mu cyaro wicaye urimo urahinga ugira uturagiye ibiki ntazi urayakorera amafaranga byanye niyo wakora imyaka 70 ingahe kuva wavuka uri wakora kuri amafaranga njyaho akazi ntabwo nagakora kujya mu makwenge nasubira umva ntukirere amafaranga bro umva nkubwire sheri waje wageze hano ibyo byo gusaba byibagirwe ubyibagirwe oya ngende subira mu cyaho kujya ntabwo bishoboka kujya kuza utabimbajije ntabwo ari ikigabo kigabana kimwe umuntu umugabo na muto ikigabo kigiye kugwa miliyoni uzi ko amafaranga agiye kugundira ubuzima ntekereza ko wavuye iwanyu muracyasaba n'umuntu si ubundi kurarana nawe urumva ari ibintu byahatari bikomeye uri isugi ubundi wabikize ni isugi ndabizi imana ntabwo wabisubira nayo ibyo ariko nyibwirisha ngo urabona ngo umushinga wanjye nabwiraga mwihorere amafaranga nyasubize aragabanya ubugoryi wanyu so ibyo ni ibiki ari kwisanga ntabwo yasubira kumvara nta n'isoni njyewe ntabyo nakora nasezeranyije sheri wanjye ko nzaryamana ariko twakoze ubusanze yapfuye ngo apfushwa se ni ijya gupfa wenda tunabyihorera uruganda ruruzuye mu mushyira wakumva rero ntabwo nagakora ibyo ujya kubashira yanapfa tubyihorera wozana umwibikiye uzamuhereza ubusugi bwawe kano kanya uri gushaka amafaranga y'iki uwo mushyira utanaguhindura ubuzima akaba atanagukoreshereza iyo misatsi yawe njyewe narabimusezeranyije akuto uri kumwinginga w'ingingo urabona hari imisini yari yo kwinginga kariba sheri waje mu kazi kanyu mukikorera waje mu kazi byanjye waje ariko wabimbashije mbere yo kujya gufata iki naho ubundi amafaranga yo twayariye amafaranga twayariye n'indi uri gukoma